ikigo cya Bank for International Settlements kivuga yuko amafaranga afatika duhererekanya buri munsi agera kuri trillions 6.6 ubaze mu madorari y'abanyamerika ariko amafaranga ahubwo ngo yabari na make cyane kubera yuko ubutasi bw'abanyamerika bwakoze raporo muri 2019 vuga yuko amafaranga afatika duhererekanya ari mwisi agera kuri trillions 80 mu madorari y'abanyamerika. Ikintu gitangaje muri bingibi nuko aya mafaranga ari ahantu hose kandi aya mafaranga agera kuri buri bantu bose ariko ntabwo atunzwe n'abantu bose. Murabyumvise hano, amafaranga agera ahantu hose akagera kuri buri bantu bose ariko ntabwo amafaranga atunzwe n'abantu bose. Ntabwo agira aya mafaranga wenyine cyangwa se umugabane wayo munini uri wenyine ariko nta nubwo ukwiye kubaho udafite amafaranga mu bandi bose basigaye. Itegereze neza urebe amafaranga n'ibikorwa byayo bikuzengurutse impande zawe ariko birashoboka yuko muri ibyo bikorwa byose udafitemo na kimwe. Birashoboka yuko udafite amafaranga na makeya nyamara hafi y'ahantu hakuzengurutse hose mu bikuzengurutse byose bibazwe mu mafaranga nabyo ni amafaranga. Ni gute amafaranga kuzengurutse mu mpande zawe zose noneho yahinduka amafaranga yawe? Ni gute ubukungu bwaza bugusanga wowe ubwawe ukaba rukuruzi ku mafaranga nk'uko sumaku igenda ikurira ibyuma biyegereye? Gusa abafaransa baravuga ngo l'argent ne fait pas le bonheur. Igice cya mbere cy'iki gitabo comment tirer l'argent kivuga ku myitwarire yacu imbere y'amafaranga hamwe n'imyitwarire yacu mu nzira yo gushaka amafaranga. Amafaranga ubwayo ntabwo ashobora kuguha ibyishimo, hari uko ugomba kubusanzwe umeze kugira ngo amafaranga aza abashe kugushimisha nawe uyakire wishimye. Turifashisha igitabo cya Dr. Joseph Murphy, umuhanga w'umunyayirelande wanditse amateka mu bwanditsi bw'ikinyejana cya 20. Ibigwi bye ntabwo bishingiye gusa ku bitabo birenga 50 yashyize ahagaragara kandi bigakundwa na benshi, ahubwo ubuhangange bwe bunashingiye ku kuba ari mu bantu bayoboye umuryango uzwi mu kuyobora isi w'abayezuiti muri kiliziya gatulika ariko akaza kunenga amahame yawo bikomeye, akayoboka itorero rishingiye ku baprotestanti ryitwa Church of Healing Christ. Ndumva uyu muhanga w'umwanditsi nabanza nkamubwiraho gatoya mbere yuko tuvuga ku gace ka mbere k'igitabo How to Attract Money yanditse mu myaka y'1950. Dr. Joseph Murphy ni umugabo w'umuhanga cyane mu bya filozofiya n'ubukungu, wavukiye muri Bald Hope Country Cork, Ireland, ni mu bwami bw'Ubwongereza. Yavutse asanga iwabo ari abagatulika, ubwo binavuga yuko nyine yabarizwaga muri banya mwinshi muri Ireland kubera yuko 4 bya 4 muri iki gihugu ari abagatulika bose. Yinjiye mu ishuri ryisumbuye ahita yiyandikisha mu muryango w'abayezuiti. Yinjiye mu mashuri yisumbuye ahita yiyandikisha mu muryango w'abayezuiti, umuryango ukaze cyane muri kiliziya gatulika, benshi banakeka yuko ari umwe mu miryango y'ibanga itegeka isi mu buryo bw'umwijima. Uyu muryango yawumazemo iminsi myinshi ariko aza kuwusezera ngo kubera ko asangaga amahame yawo abangamira cyane uburenganzira bw'ibitekerezo byisanzuye ku nyoko muntu, ahitamo kujya mu idini rishingiye kuyomoye kuri kiliziya gatulika, Church of Healing Christ, idini risa naho ryegamiye ku baprotestante. Mu mashuri yisumbuye na kaminuza yari umuntu uhora asesengura inyandiko n'imvugo z'abahanga kandi akiyatira cyane inyandiko za filozofiya. Ubuzima bwe bwaranzwe no kwandika gusa hafi ya bwose. Amafaranga menshi yatunze bivuga yuko ashobora kuba yararengaga miliyari 5 z'amadolari y'Abanyamerika yari yarakuye mu bwanditsi no gushyira hanze inyandiko n'ubuhanga bw'amasomo y'ubumenyi yahaga abandi. Wibaze nawe umuntu wanditse ibitabo birenga 50 bigasohoka byose bikajya ahagaragara bivuye mu icapiro, akanandika inyandiko zirenga 200 za gihanga zirimo ibitekerezo bya filozofiya, ubukungu n'ubumenya muntu. Ari mu bafilozofe bake bajijuye ikiremwa muntu mu kinyejana cya 20 mu bice byo mu Burayi na Amerika. Ubuhanga bwe bwanibandaga cyane ku bitekerezo by'ubukungu, yavugaga yuko isi ibikeneye bidasanzwe. Mu bitabo bye birenga 50 n'inyandiko zirenga 200 nabahitemo igitabo yise How to Attract Money, ni gute wakwikwegera amafaranga, akakuzaho nka kumwe ibyuma bigenda bikurikira sumaku, murumva bishoboka? How to Attract Money ni igitabo cyagurishijwe hafi ya hose ku isi uhere mu myaka y'1955 ubwo yarangizaga kucyandika.
kugeza n'uyu munsi ni kimwe mu bitabo bihenze ku mbuga zigurishizwaho ibitabo. Kubera ko kirimo ubuhanga bw'ibanze n'imyitwarire ya muntu mu kwitwararika ku bijyanye n'amafaranga. Kikanamo kandi inama zo kurinda amafaranga yawe igihe arangije kukugera mu biganza. Byose biterwa n'imyitwarire yacu imbere y'abandi bantu, kubera yuko abo bantu twitwaraho mu buryo bumwe cyangwa ubundi aribo tugomba gukuraho amafaranga. Comment attirer l'argent? Mu gifaransa, kubera ko jyewe aricyo nabashije guhita ngo nkagisoma, gitangira umwanditsi avuga yuko twese dufite uburenganzira bwo kugira amafaranga. Vous avez le droit d'être riche. C'est votre droit d'être riche. Vous êtes ici pour vivre une vie de richesse, pour être heureux, rayonnant et libre. Par conséquent, vous devriez posséder tout l'argent dont vous avez besoin pour mener une vie riche, heureuse et prospère. Leta zijya gukora cyangwa se guhimba amafaranga binyuze muri banki nkuru y'igihugu. Nta muntu n'umwe wari ufite icyo mu cyongereza bita exclusivity kuri ayo mafaranga bari bamaze gukora. Nta muntu n'umwe wari ufite uburenganzira kurusha ubwundi mu bijyanye no kugira amafaranga. Nta nubwo leta yafashe umuntu kugira ngo imuhe amafaranga hanyuma ngo imubwire ngo genda noneho ufate wayawe asigaye ugende uyagabagabanya abandi basigaye. Politike yo kugira amafaranga ku isi hose irazwi, no guhanga umurimo ubyara inyungu. Noneho uwo murimo ugashorwamo amafaranga n'amaboko n'ubwenge by'abantu. Inyungu ivuye muri ibyo ngibyo mu murimo nyine ikaba ariyo mafaranga ajya mu bantu bakoze ako kazi n'abagize uruhare kugira ngo kazi kagende neza. Ubugarega ako kanya amafaranga bavuye mu biganza by'abantu bakoreshaga cyangwa se by'abakoresha, ubundi agatangira kunyanyagira mu bantu batandukanye abakoze. Ni nuko nguko leta z'ibihugu zigenda zibona amafaranga bivuye muri babantu batandukanye bagiye bakora ubukungu bukazamuka. Iyi ni formule izwi ku isi hose mu by'ubukungu. Agaciro k'amafaranga nk'inote cyangwa kiriya gipapuro cyanditseho imibare runaka burya kenshi kangana na zeru. Iriya noti igira agaciro gusa igihe abayikoze barangije kumvikana yuko izahabwa umuntu wakoze akazi gafite agaciro gahwanye n'iyo mibare yanditse ku noti. Dukomeze mu masomo y'iki gitabo. Intego yawe yo kugira amafaranga icya mbere ngo ikwiye kuba kwishimira yuko agufasha kuzuza inshingano z'ibanze no guhaza umunezero ubundi warusanganywe. Ukwiye kumenya yuko amafaranga ubwayo urimo gushaka hasi hejuru atazaba agize nibura kimwe kijana cy'ibyishimo mu gihe ntabyo warusanganywe. Amafaranga urayashaka, yego, ariko banza umenye yuko amafaranga atari inkomoko y'ibyishimo, ahubwo mu ntego yo gushaka amafaranga yashake nk'uri mushaka igikoresho cy'ingenzi kandi cy'agaciro gatuma uhaha ukanahahirana. Mu bundi buryo amafaranga nicyo gikoresho cyonyine gituma ubona ibintu warukeneye abandi bafite wowe udafite. Kenshi uriherera ukavuga uti nkeneye amafaranga menshi kuruta ayo mfite ubu ngubu, nifuza kuba nahembwa neza kurusha uko mpembwa ubu. Abantu benshi ntabwo usanga bahembwa uko babyifuza rwose, bifuza yuko umunsi ku munsi bakongererwa ingano y'amafaranga bahembwa. Imwe mu mpamvu zizakubwira yuko abantu badafite amafaranga kandi bayakeneye ni ukuzumva abantu bakunda kwishira urubanza haba mu ruhame cyangwa se biherereye, bavuga yuko bashobora kuba bafite udufaranga dukeya kandi natwo bagashidikanya cyane yuko bashobora kuba badukoresha nabi. Iyo ngiyo ikaba impamvu y'ibyago bihoraho byo kuba bakennye. Hari rero n'abandi bantu barenze uru rwego bo basa naho bihebye rwose, bagatekereza yuko gukena ari bwo buzima busanzwe umuntu agomba kubamo. Ku bantu bamara igihe kinini cyane mu bukene, uwakize ubwo akaba yarakize bikitwa amahirwe, naho uwakenye nawe akaba yarakenye byararangiye, ibyo nabyo bikitwa ibyago. Bisa naho ku bantu benshi gukira ari imboneka rimwe, nyamara gukena ahubwo nibyo byakagombye kwitwa umwaku w'imboneka rimwe, kubera yuko ubundi nkuko twatangiye tubivuga ufite uburenganzira bwo kugira amafaranga. Wemerewe kubaho utunze ibintu runaka unafite uburenganzira ku bindi bintu runaka kandi bibazwe mu mafaranga. Kugira ngo rero abantu bahitemo kubaho gutya bavuga yuko gukira ari amahirwe kurusha uko byaba ari uburenganzira bwa buri muntu wese, kenshi biterwa n'inyigisho tuba twarahawe cyangwa se twakuriwemo zishingiye ku kutwumvisha yuko nitugira amahirwe dushobora kuzaba nk'abandi bantu bakeya bakize natwe tugakira. Ibi byaba bisa n'ibyumvikanisha yuko hari abantu bamwe bagenewe gukira bibereye aho ngaho ku ruhande bakaba bakeya, ariko noneho abandi basigaye bose basa naho ari kivunge cy'abantu benshi.
bagasigara bafite amara masa nta kintu bafite, bategereje yuko azajya havamo umuntu umwe umwe akagira amahirwe agakira, naho ubundi bigasa naho twigishijwe yuko nta bantu bagomba gukira kandi ari benshi. Ahangaha rero niho hari ukwibeshya kwa mbere gukomeye, kuko kuri wowe imyitozo yo kubona amafaranga itangiye kuba mikeya mu bwonko bwawe n'ibitekerezo byawe bikugenga buri munsi. Harimo yuko abantu bagomba kubona amafaranga ari bake kandi yuko wowe ushobora kuba utarimo. Niba unarimo bishobora kuzaba ari amahirwe rwose ashobora kuza gake mu buzima cyangwa ntaze. Andi hantu hari ukwibeshya gukomeye cyane ni ukuvuga yuko amafaranga ubwayo yonyine kuva wararangije kuyagira ubwo ngubwo wakize byarangiye. Kugira amafaranga ubwo bivuga yuko umuntu yarangije gukira byarangiye? Oya. Dr. Joseph Murphy yagaragaje yuko amafaranga agira agaciro gusa iyo yamaze guhabwa uburenganzira bwo kwemerera umuntu guhaha no guhahirana cyangwa se gukora ihererekanwa ry'ibicuruzwa na serivisi umuntu akeneye. Ni ukuvuga yuko ufite amafaranga runaka kandi menshi ariko utakoresha ibijyanye no guhaha no guhahirana, n'ubundi ubukire umukene kimwe n'abandi bose batayafite. Kugira ngo ubyumve neza, uyu munsi waguha amafaranga yitwaga amanuvo. Na amafaranga yakoreshwaga muri Repubulika Demokarasi ya Kongo, ubundi akaguha nk'amagunira 10 arimo za miliyari z'amanuvo rwose kandi menshi mu mishashara myinshi. Ugiye ku isoko wazasanga ari wowe muntu wenyine ufite ikintu kidafite agaciro na gatoya kurusha abandi basigaye, kandi wibuke yuko ya mifuka baguhaye yuzuye ibyitwa amafaranga. Waguha amafaranga yakoreshwaga mu Rwanda mu 1995. Aya mafaranga ubu ngubu Leta y'u Rwanda yarangije kuyasimbuza yose. Uko ayo mafaranga yabangana kose kandi nibuka yanditseho amafaranga, ushobora kuburara cyangwa se ukagenda n'amaguru kandi uyafite mu mufuka, kubera yuko ya mafaranga ntabwo agifite uburenganzira bwo guhaha, nyamara yitwa kandi yanditseho yuko ari amafaranga. Muri makeya, ikitwa amafaranga ku ruhande rumwe ni cyamaze kumvikanwaho yuko gifite amasezerano yo guhaha hagati y'abantu n'abandi muri iyo minsi. Urundi ruhande rwa kabiri, ikitwa amafaranga ni icyo we ushobora gukoresha kugira ngo ugihahishe cyangwa se ubone ikindi kintu abandi bafite kandi wowe warukeneye. Muri makeya, nta mukiro na mukeya urimo kugira amafaranga adashobora guhaha. Nta kindi kintu na gitoya amafaranga maze kuyarunda, kuyabika cyangwa se kuyegeranya cyane. Bisa naho bifite agaciro gato cyane ugereranyije n'igisobanuro cy'amafaranga agomba kuba agufasha guhaha cyangwa kugura service utari kwikorera. Mu yandi magambo, amafaranga ubwayo ayo waba utunze yose uko yabangana nta kintu yabavuze, nta n'icyo yaba kumariye. Ikigize ikintu kimaze cyane ku mafaranga ni cyayo mafaranga yabasha guhaha cyangwa kugura. Reka tubishyire mu mvugo ishobora kumvikana kurushaho. Amafaranga ufite yakagombye kuba agufasha guhaha ibiryo by'amahitamo yawe, yakagombye kuba agufasha kujyana abana bawe mu ishuri nanone ry'amahitamo yawe, kugenda mu modoka wishimiye cyangwa se gutega igare wahisemo, cyangwa se nanone kuba mu nzu runaka wihitiyemo y'ibyifuzo byawe. Kubizera Imana bazi kandi bavuga yuko Imana itaremye abantu ishaka yuko bicwa n'inzara cyangwa se babaho nabi. Na Dr. Murphy wanditse iki gitabo niko yabibonaga ngo Imana ishaka yuko abantu bava ku rugero rumwe bakajya ku rundi rugero ku bijyanye n'iterambere ryabo. Niba ushaka kugira amafaranga kandi ukayakurura nk'uko icyuma gikururwa na sumaku, banza wiyambure imyizerere runaka, imigirire n'imitekerereze hamwe n'inyigisho ziciriritse cyane ku mafaranga. Uzasanga abantu benshi benshi cyane basubiramo baririmba ngo amafaranga burya ni amabyi ya shitani. Interuro nk'ingiyi ikaba mu kanwa k'umuntu uvuga yuko yifuza kuzatunga amafaranga, ngo amafaranga ni inshuti mbi, ngo ntarara bushyitsi, ngo niyo araye azinduka agenda, ngo amafaranga nta kigenda cyayo, ngo amafaranga nicyo kintu cyangiza isi, ngo abakire si abantu, ngo abafite ubutunzi nibo bagome kurusha abandi bantu bose basigaye. Kenshi uzajya wumva imvugo nk'izi ngizi zicisha bugufi amafaranga n'abamaze kuyagira bose. Mutekereza yuko abakire aribo bahimba ziriya mvugo zimeze kuriya, cyangwa se ahubwo abantu badafite amafaranga nibo bashobora kuzihimba koko? Murumva ari bande bashobora guhimba izi mvugo? Nawe wisubize ku giti cyawe. Hari abo uzumva bavuga ngo isi yakagombye kugira amahoro iramutse idafite amafaranga. Twibuke yuko amafaranga ari igikoresho kiri ku isi cyoroshya cyane ibijyanye no guhaha no guhahirana, nk'uko hari ibindi bikoresho nyine bidufasha mu kazi kacu ka buri munsi. Nk'uko ubizi neza yuko umuriro w'amashanyarazi
ugufasha gucana no kubonesha mu mwijima nkuko ubizi neza yuko urumuri rugufasha kubonesha no guhisha ibiryo cyangwa se nkuko ubizi neza yuko imvura igufasha kugira ngo ibintu wateye mu butaka bikure n'amafaranga afite akazi kayo amafaranga uyabara mu zindi filozofi zitagira uko zingana kandi zitagize icyo zimaze amafaranga yabari nk'igikoresho igikoresho abantu bakoresha mu guhaha no guhahirana nta kindi izi mvugo zo gusebya amafaranga kuyatuka kuyavumira kugahera n'ibindi byinshi cyane ni imvugo z'ubushenzi niba ariko twavuga ku muntu ufite intumbero yo gutunga amafaranga ntuzakore ikosa muri filozofi bavuga yuko ikintu cya mbere umuntu ashobora gutakaza ari ikintu yavumye cyangwa aciriye urubanza icyo ugaya cyane nicyo kintu ubundi kikujya kure imyitwarire yawe ishobora gusubizayo amahirwe menshi cyangwa se yose yo gutunga amafaranga dufata urugero nimwibaze namwe ugiye mu murima wawe cyangwa se mu ishyamba ryawe ukabonamo amabuye ya zahabu cyangwa se ukabonamo diyama umuringa n'ibindi ese ikintu cya mbere wakora ukibona aya mabuye y'agaciro ameze gutya nukugenda usakuza cyane uvuga uti mbonye amabyi ya shitani mu murima wanjye ni mu ntabare rwose mbonye ibintu bibi uti biriya bitindi gasana iby'amabuye y'agaciro bimvira hangaha rwose byangire mu murima bite tuvuge yuko wenda ayo mabuye y'agaciro utanayabonye mu murima wawe ahubwo ni mu murima w'umuturanyi ubwo se wagenda usakuza cyane uvuga uti wa muturanyi wanjye yo gatsindwa afite ibitindi gasana iby'amabuye y'agaciro biri mu murima we niba ibyo ngibyo utabikora kubera iki noneho ushobora kubikora ku mafaranga hari byinshi mu bintu bitubaho hari na byinshi mu bintu bidukurikirana byiza cyangwa bibi ariko bikatubaho biturutse ku nshuro nyinshi dusubiramo amagambo twiyerekezaho twivugaho ibyiza kenshi cyangwa se ibibi kenshi gashoboka wishimira kuba umukire nyamara amafaranga ubundi yakagombye kuzana ubukire uyavumira kugahera uyatesha agaciro buri munsi uvuga yuko amafaranga aricyo kibazo cyonyine isi ifite ubundi ikaba yagenda neza amafaranga ubwayo ntabwo ari ikibazo ahubwo ikibazo burya gishingiye ku buryo twebwe twitwara imbere y'amafaranga Dr. Murphy atanga urugero ko hari abantu bashobora kwishyura amafaranga umuntu runaka kugira ngo uwo muntu ajye kwica abandi bantu cyangwa se ajye gukora andi mabi ashoboka ahangaha igikorwa kibaye ni igikorwa kibi kandi rwose kugira ngo igikorwa kigerweho hakoreshejwe amafaranga mbese amafaranga bigizemo uruhare hari uwagendera kuri ibi ngibi rero akavuga yuko amafaranga ari mabi cyane rwose ko abantu baba bisha bakoresheje amafaranga bakagera ku gikorwa cy'ubugizi bwa nabi ariko nawe ubyibaze neza ese amafaranga koko niyo mabi muri iki gikorwa cyo kwica umuntu nimwibaze wifitiye nk'itasi y'icyayi cyangwa se kakawa gakoze neza cyane agatasi kari mu ntoki zawe mu gihe itasi yuzuye icyayi cyangwa se ikawa wifite mu ntoki ubwo ufite uburenganzira bwo kwikoresha ikintu cyose ushaka uburenganzira bw'ibanze ubundi bwa rukwinywa noneho wowe ufashe icyemezo cyo kwisuka mu busitani cyangwa se nanone ufashe icyemezo cyo kwisuka mu mwenda umwenda ugahita unahindana rwose ikibazo ni ya kawa yariri mu itasi ikibazo se ni wa mwenda uyisutsemo cyangwa umurima cyangwa se ahubwo ikibazo ni wowe wakoresheje itasi y'icyayi ibintu itagombaga kuba ubundi koreshwa tugarutse kuri bya bindi by'amafaranga amafaranga yakoreshejwe kugira ngo hakorwe ubugizi bwa nabi ntabwo ikibazo ari amafaranga kubera yuko nta nubwo ariyo yohereza habe na gato ikibazo ni imyitwarire yacu mu gihe dufite amafaranga mu biganza byacu tuyakoresha mu buryo ubundi amafaranga ashobora kuba ataragenewe cyangwa se tukayaha misiyo mbi ariko amafaranga si yo kibazo amafaranga ni imyitwarire yacu hari abantu birirwa batuka amafaranga uzabumva benshi kubera yuko ngo amafaranga ari isoko y'ibintu byose bibi biri ku isi wenda ibi ngibi hari ababyemera gutya ko amafaranga ari isoko y'ibintu bibi byose ariko niba ukeka yuko amafaranga ari yazana ibintu bibi byose biri mu buzima bwawe uzahindureho akantu gatoya ufate ubuzima bwawe ukuremo icyitwa amafaranga cyose n'ikintu cyayakenera cyose ubundi usigarana ubuzima bwawe utagira amafaranga nubwo ntazi ukuntu bwaba bumeze cyangwa se niba uzabushobora hanyuma noneho nyuma yaho uzatanga ubuhamya ku mugaragaro ko kuva wareka guhura n'amafaranga n'ibijyanye nayo ubu noneho ushobora kuba wituriye muri paradizo ntabwo mpamya yuko ari gutya ibintu bizaba bimeze ubuzima bwacu ku isi buteye ku buryo nta kintu na kimwe kitubaho cyihagije ngo gitange umunezero wuzuye ku buzima bwacu umunezero niba ushobora no kubaho ku bantu uterwa n'inkurirane z'ibintu byinshi byinshi cyane byahuriye hamwe
Muri iki gitabo baragira bati nushaka amafaranga ako kanya ukimara kuyabona cyangwa se wayagwiriye bikaguca ku nshuti bikaguca ku muryango cyangwa ku bandi bantu mwagendanaga akagutandukanya nabo mwasangiraga bya buri munsi mu buzima bwawe busanzwe ayo mafaranga azabaje kuba intangiriro y'ubuzima butishimye kuri wowe ubuzima bwawe bukeneye abandi bantu bukeneye n'ibindi bintu kugira ngo ube ubuzima bushyize ibintu byose ku munzani noneho ubuza n'ibyishimo mu buryo burambye kenshi dukunda amafaranga y'umurengera kandi by'umurengera gukunda amafaranga by'umurengera kandi y'umurengera biri mu bintu bikurura ibyaha byinshi bamwe bahitamo gukora ibyaha n'ubugizi bwa nabi kugira ngo bayabone bikurura kwiheba no kurwara agahinda gakabije igihe utayabonye gusa nanone kuyanga by'umurengera nanone bituma amafaranga atazigira agendera mu nzira wiyemeje kunyuramo ikibazo gikomeye ahangaha ni amahitamo yawe ku mafaranga dore uko ukwiye gufata amafaranga amafaranga aguza ibintu byose ukeneye ariko ntabwo ukeneye amafaranga kugira ngo ubone ibintu byose wifuza impamvu ni uko amafaranga agura ibintu byinshi mu bifatika n'ibidafatika dukenera ariko hari ibyo amafaranga atabasha kugura mu byo dukenera bya buri munsi ibyo ngibyo bivuga yuko amafaranga ari igikoresho kimwe mu bikoresho byinshi dukenera mu buzima bwacu kugira ngo ubuzima bubashe kugira icyo umuntu yakwita balance kugenda neza kw'ibintu bigize ubuzima bwacu nguko ukuntu ukwiye gufata amafaranga mu buzima bwawe bene aba bantu batekereza amafaranga muri ubu buryo inzira banyuramo zikunda kunyuramo amafaranga nanone bagahurira mu nzira bakayajyana iyo amaraso atembera neza mu mubiri wawe ubwo uburiho bya nyabyo ufite ubuzima naho iyo amafaranga atembera neza mu buzima bwawe uburiho ufite ubuzima mu bijyanye n'ubukungu amafaranga ntabwo akwiye kugereranywa n'amaraso mu bijyanye no kugira ubuzima amaraso agize ubuzima bw'umuntu bwuzuye mu bijyanye no kubaho kw'ibinyabuzima ariko amafaranga yo agize agace gato cyane k'ubuzima kitwa ubuzima bw'ubukungu kubaho by'ubuzima nta hantu na hato yabihuriye no kubaho mu by'ubukungu amafaranga wari ufite iyo agiye kenshi n'ubukungu wari ufite hari igihe buba bugiye ubwo noneho ugatangira kubura ubuzima bujyanye n'ubukungu ariko ubundi buzima busigaye bushingiye ku mibereho y'umuntu duhabwa n'uko amaraso atembera neza mu buzima bwacu n'imikorere y'ubwonko byacu byo bigumaho ni ukuvuga yuko kubaho umuntu adafite amafaranga birashoboka cyane ibi ngibi bitanga isomo rikomeye cyane yuko nta hantu na hamwe dukwiriye guhuriza ubuzima bwacu n'amafaranga ariko nanone nk'uko twabivuze dukeneye ibintu byinshi mu buzima bwacu bikora balance kugira ngo ubuzima noneho buturyohere kurushaho ngiyi impamvu yonyine ituma dukenera amafaranga iyo abantu batangiye kwegeranyiriza amafaranga yabo mu masanduku y'imitamenwa batinya yuko ibi bishobora kuzaba bibi bigasanga nta mafaranga bicaranye mu nzu zabo cyangwa mu mifuka yabo bagahunika aya amafaranga yabo mu nzu icyo gihe n'ubundi abantu babahanga mu by'ubukungu bakwita yuko uri economically malade urarwaye mu by'ubukungu impamvu nuko amafaranga ufite n'ubundi atarayawe gusa nta nubwo akwiriye kuba arunze ahantu hamwe mu isanduku cyangwa se mu mutamenwa mu rugo rw'umuntu ku mpamvu iyo ari yo yose amafaranga yawe akwiriye kuba ari mu kazi kawe cyangwa akazi k'abandi akaba arimo akubyarira inyungu wowe ku giti cyawe cyangwa se arimo abyara inyungu ku bandi bantu ni nuko nguko ubukungu bw'umuntu ku giti cye nubwo igihugu bizamuka aho ngaho twavugaga cyane ku bijyanye n'imyitwarire ibyiyumvo n'amahitamo yacu ku bijyanye n'uko dufata amafaranga icya kabiri gituma dushobora kubona amafaranga mu buzima bwacu kugera nubwo dushobora kuboneraho abandi baburiye ni ibyitwa panique psychologique akajagari mu bitekerezo no kwangirika kwabyo akajagari mu bitekerezo no kwangirika kw'ibitekerezo byacu bishobora gutuma tutabona amafaranga ni ingingo ikomeye cyane tuzarebera hamwe mu kiganiro cyacu cya kabiri kizakurikira iki ngiki bifurije ibihe byiza mwese no kugira amafaranga nyamara no kugira balance mu buzima ibihe byiza mwese Imana ibarinde